ningaruka zikomeye cyane bitewe nuko urabona umwandura hari nubwo ari toilette zimeze gutya nkuko bireba ariko hari umwanda ukomeye cyane kuko urabona nk'ubu hararugura turuka amazi amanuka nkuko bibona kandi n'izi toilette bazanyanga ziri mu mazi mu mwanda umanutse uturutse aho umuntu avuye kwiherera n'ubundi uramanuka ukagera mwaya amazi urabona ko na toilette ziri haruguru y'isoko umwanda nimba umanutse umanuka n'ubundi abaturage bari gucururiza nkuko bibona nta cyatuma n'ubundi izo ndwara zitagera ku bantu ni ubwo iyo ndwara mu mutima nyine ko muzarwara habonekamo iyo macinya hakaza mukorera n'izindi ndwara zitandukanye ziterwa n'umwanda ubucuci cy'endenga kamere umwanda no kuba bicuruzwa byabo babicururiza hasi nicyo bamwe mu bacuruzi bakorera muri aya masoko yo ku giti cy'inyoni baheraho basaba ko ubuyobozi bwa kagombye gutekereza kuri iki kibazo bakaba bakwerekeza mu masoko yujuje ibisabwa ngo kuko nubwo bavuga ko bagiye kwirinda coronavirus bashobora kuzahakura indwara ziterwa n'umwanda harimo nka macinya n'izindi zitandukanye bagamije dufite ni ikibazo cya parking imbuto ducuruza zirangire kindi kibazo dufite kuvana mu modoka wongeye ushyira mu yindi modoka kugira ngo bigere mu nkundamahoro ahantu dukorera biba ari ikibazo biryaho byongeye kwangirika rero twagira ngo mudusayidire mudukorere ubuvugizi kugira ngo tubashe kuba batwegereza parking hariya mu nkundamahoro dukorera ku buryo bw'imbuto mwaba mudufashije ubuyobozi bwacu bubidukoreye bwaba butugiriye neza wamukurira hano se hari ikibazo bibateje imbogamizi dufite hano hakunda kuba imvura nyinshi kandi ikibazo cy'imvura imbuto zinyagiwe zirangire twebwe ubundi tugira imbogamizi kenshi si n'ubu gusa twagize imbogamizi cyane twabanje kuba dukorera Kimisagara muri 2007 twacururizaga Kimisagara imbuto tuza kugira amahirwe make habura parikingi z'imodoka nini zituzanira imbuto kandi nyinshi zizari nini kuko ziba ziva hanze y'igihugu tubu habuze parikingi z'imodoka batujyana ku gishanga mu gishanga Nyabugogo hari ahantu hari gishanga munsi y'umuhanda niho izo modoka zemeraga kuba zapakururira abariho batujyana bariho ducururiza tuhacuruje imyaka itatu bigeze muri 2010 baratubwira ngo nta bucuruzi bwo mu gishanga ngo bagiye kuhatera indabo ubwo twahise twifashisha resident hotel hari kwa Mutangana niyo yari iri hafi aho abariho tujyana mu bicuruzwa icyo gihe twari dufite kuko nta n'irindi soko ryari rinahari twabashaga kuba twashyizamo ibicuruzwa byacu ngo naho twarahacururije kugeza ubwo iyi koronije noneho ingorane zikomeye cyane kuko urumva twari twahagiye hari nko mu buryo bwo kwifashisha n'ubundi atari isoko ari hoteli tubura umwanya wo kwisanzura korona nyine abacyokora abayobozi b'igihugu baradutabara ngo batubwiye ngo tuze kuba dukorera hano tubashe kubona umuyaga tubashe kongera guhumeka bari barwaye babajyane babiteho n'abatarandura babashe uburyo bwo kwisanzura birinde ariko noneho indi mbogamizi yabaye ikomeye ni iyi imvura urabona iki kirere cy'imvura kuno kimeze izuba riratwica imvura ikatunyagira tukabura ukuntu tubigenza ikintu twebwe dusaba rero twifuza ni uko noneho mu kudukura hano batujyana ahantu hari isoko ryemewe ryuzuye bya bintu byo guhora tuva aha urumva kuva Kimisagara hari ibyo twahombye kuva mu gishanga byo twahombye no kuva hariya kwa Mutangana byinshi twanabitayemo twirukanka twumva ko ubuzima bwacu buhenze kurenza ibirimo none rero rwose twumva ababishinzwe abayobozi bacu badukunda baratureberera ayo nkundamahoro twumva ko yubatse isoko ryatwakira twese katurebera nimba kuko byuzuye hanyuma tukagiye tukava muri iyi mvura mwakoze hano imbogamizi zihari n'izi mvura no kuba muri hasi gusa nawe urabona ntihasakaye ubwiherero bw'ahangaha ni uko nyine ari aho amasaha makeya ari nk'ahantu wirirwa wabangamirwa cyane bikomeye nta bwiherero ntihasakaye ibicuruzwa iyo biri hasi gutya birangirika nk'ubu ngubu twebwe izi mbuto dupakurura iyo ubipakuriye ku modoka ukabishyira hasi ugasuka hasi iyo mvura ikagwa bihita binyagirwa bigapfa ubwo rero abayobozi babishinzwe batuvuganire niyo nkundamahoro kuko twumva ko yubatse isoko noneho byemewe dushobora gukorera noneho twisanzuye kandi dufite uburambe atari ibintu byo guhora twimuka kwimuka ahangaha hataramutse hagize igikorwa ubuyobozi ntibayumve ko icyifuzo cyane cyakuba cyubahiriza ubona bizabagiraho izihe ngaruka dufite ingaruka cyane nk'ubu harimo abantu
baba bakoresha n'amafaranga y'amakereti abona abantu bafite igishoro cyabo ku giti cyabo nibakeye ntago bazashobora kwishyura keredi yewe n'imisoro n'ubu ngubu no kubona y'umusoro biba bigoye kuko urabona ni ugukora amasaha make cyane ni saa kumi n'ebyiri saa moya saa mbiri saa tatu amasaha ane yonyine ugahita ufunga ibicuruzwa hari n'umukiriya ukiri mu nzira arimo kuza atari yakugeraho urumva ahita yigira aho ngaho mu nkundamahoro akajya kugurira abariyo twebwe twaba dufite ingaruka nyinshi cyane na minerivare y'abana ntabwo tuzi uko twazayibona ese mu nkundamahoro ntabwo mugiyemo byarenze ya 50% ubwirinzi bw'icyorezo bukaba buke gusa bavuga yuko ngo ari isoko ryubatswe ngo mu buryo bwa kijyambere ngo rishobora kwakira n'abantu n'ibihumbi birenga bitanu kandi twege nta na kimwe cya kabiri cy'ibyo ngibyo hari bamwe bavuze bati leta itagize iyo ikora ngo idukura sibyo no kuba dushobora kwandurira korona tuzakura n'indwara ziterwa n'umwanda bimeze bite birumvikana kandi biragaragara rwose n'ibintu byo kurya iyo birimo gukorerwa hasi byonyine n'ibintu bigaragara ko hashobora kuzamo n'izindi ndwara zimwe zandurira mu mwanda nyinshi mu mwanda umanutse uturutse aho umuntu avuye kwiherera n'ubundi uramanuka ukagera mu aya mazi urabona ko na toilette ziri haruguru y'isoko umwanda nimba umanutse umanukira n'ubundi abaturage bari gucururiza nk'uko ubibona nta cyatuma n'ubundi izo ndwara zitagera ku bantu nibwo iyo ndwara mufite impungenge ko muzarwara habonekamo iyo macinya hakazamo korera n'izindi ndwara zitandukanye ziterwa n'umwanda usibye kuba aba bacuruzi batakamba n'abazana imodoka zikoreye imbuto nabo bavuga ko bahura n'imbogamizi ngo kuko baza bakazipakururira ahangaha zigapakirwa mu zindi modoka zagera aho zigomba gupakururirwa mu bacuruzi nabwo zikongera zigapakururwa guhererekanwa kw'izi mbuto ngo bikabateza igihombo kuko hari zihangirikira ku kinyoni batwimira ku kinyoni dufite imbogamizi zikomeye cyane kuko abantu tuzanira imbuto tuzizana zivuye mu cyaro zujuje ubuziranenge ariko zishobora kujya ku isoko zitacyuje ubuziranenge kubera ko dushobora kuzigeza hano twamara kuzipakurura zikajya mu zindi modoka amahano taransiporo ziri gukorwa ufashe imbuto ukazifaburisha inshuro zirenze eshatu urumva ko zishobora kugera ku isoko zangiritse kandi imbuto ni ikintu kibora mu kanya gatoya tukaba twasabaga rero icyifuzo ku nzego zibishinzwe yuko icyo badufasha ari uko ahantu umunsi none abakiriya dufite bari mu nkundamahoro ariko tuzishyira mu nkundamahoro dukoresheje taransiporo zitandukanye ko batwakira parikingi mu nkundamahoro ko twari dupakurura mu nkundamahoro abakandida bagahita bajyana ku iseta ya buri muntu umuntu acururiza mwamudufashije ugereranyije uko mwapakururiragaho abacuruzi bahita bazibona no kuzikura hano zipakirwa mu zindi modoka zikongera zigapakururwa ubwo bikorwa inshuro zirenga eshatu cyangwa enye mwungura n'icyo gihombo igihombo cya mbere ni uko umukiriya wazaniye izo mbuto cyangwa se aba bazitegereje ni uko zitabageraho zicuruza ubuziranenge nk'uko ziba zifite ziva mu mirima kuko umunsi wa none iyo imbuto zivuye mu murima ukazishyira mu modoka ukongera ukazikura mu modoka uzishyira mu yindi ukongera ukazikura mu modoka nanone uzipakurura uzijyana ku maseta y'abantu bacururizaho zigeraho zangiritse ugasanga imbuto zigezeho zabaye ikibazo n'abo twazihaye ugasanga tubwira ko imbuto zitari nziza ugasanga igiciro zakabaye zifite umunsi wa none bagenda babikata kubera zageze zicuruza ubuziranenge icyifuzo ni uko nk'isoko babona rigezweho umunsi wa none aho turi kugenda tujyana izo mbuto baduha parikingi tukajya dupakurura dushyira ku aho abantu bagenda bacururiza byadufasha cyane n'izi mbuto bazikuyeho izi mbuto ngenda zikora mu byaro hari iziva hanze y'igihugu hari iziva mu gihugu indani ziva ahantu hatandukanye imbuto bitewe na sezoni iriho ubutaye imbuto zimeze gutya ni izihe harimo mandarena hakaba amaronji hakaba imyembe imbuto zitandukanye zose ubuyobozi bw'umujyi wa kigali ntacyo buratangaza kuri iki kibazo kuko twageze ku biro by'umujyi wa kigali tubura utwakira duhamagaye no kuri telefone ntibatwitaba gusa ubwo baragira icyo badutangariza ku cyo bagiye gufasha aba bacuruzi n'ingamba zigiye gufatwa tukaba turabibagezaho mu makuru yacu ataha ukurikije ibivugwa n'aba bacuruzi ntawatinya kuvuga ko hatagize igikorwa abaturage bashobora kuzahakura uburwayi butandukanye utanduriye icyorezo cya covid-19 akaba yahandurira nka korera cyangwa macinya bitewe n'umwanda ndengakamere ugaragara muri aya masoko ahanini biterwa n'uko bacururiza hasi amazi y'imvura ndetse n'amasoko agenda anyura mu bicuruzwa byabo
BTN TV mu isoko rya Kinyoni ry'imboga n'imbuto ho mu mujyi wa Kigali. Ndindahiro Valence Papi.